akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Reka tubasuhuze mwe mukurikiye Radio Rise muri aka kanya ndetse namwe mujya mudukurikira kuri YouTube tubahe ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi aho tugiye kuganira ariko ingingo yacu ihoraho cyangwa se muri aya masaha ikiganiro tuba dufite ni ikiganiro umusore mwiza. Aka kanya rero ingingo y'uyu munsi tugiye kuganiraho ni ingingo itubwira umusore no kuzigama cyangwa se uko umusore akwiye kwitwara ku bijyanye no kubungabunga umutungo. Rero ngiye muri kumva kuri mikoro n'abandi turi kurebana nitwa Dusabane n'Imana Ernest mwene data tugiye gufatanya ikiganiro yamaze kuhagera nawe reka tumubwire abibwire. Nitwa Ntakirutimana Emmanuel. Tubaye ikaze mu kiganiro umusore mwiza. Ingingo yacu y'uyu munsi ni umusore akwiye kuba azigama. Kuzigama rero ni rimwe mu mahame cyangwa se mu mabwiriza agenga abakristo anabagenga bakwiye kuba babyitaho. Rero reka ubwo tugiye gutangira ikiganiro cyacu tubanze dupfukame dusenge Imana. Dusenge. Turushimira Data wera dukunda uri mu ijuru ry'izina ryawe rihimbazwe. Baturinze ndetse utugije muri aka kanya ubwo tugiye kuganira n'ubwoko bwawe bari gucyubahira. Amen. Ijambo tugiye kuganira yo kuzigama niyo baritanze kugira ngo abantu be gusesagura kandi ubukungu bubungabungwe kugira ngo umuntu abashe kubingira akamaro. Turagusabye kugira ngo ireme ryumvikane kandi rishyirwe no mu bikorwa kugira ngo ababukunda bose be kuzabaho baganya ahubwo bazishimira imigisha wabahaye. Turagusabye rero kugira ngo ubwenge busobanure ibyawe kandi bwumvikane. Turagusabye rero kugira ngo nabumva ubashoboze kugeza ku musozo w'ikiganiro kandi n'abazacyumva nyuma nabo iyi mbuto ye kuzayogera ngo ipfu busa ahubwo imitima yawe izaba mu murima mwiza maze n'imbuto tuzaguhimbaza. Amen. Twiyobora muri byose gahunda zose ziyoborwa nawe ibyishimo n'ibyo ukunda rya mu izina rya Yesu. Amen. Tubahe ikaze nanone mu kiganiro cyacu aho tugiye kuganira ku ngingo yo kuzigama. Reka tubaze mwene data utise kuzigama ni iki? Iyobokamana ryaba ribivugaho iki? Murakoze kuba duteze amatwi. Kuzigama mu ijambo rimwe ni ukubungabunga ibyo dukora kandi ijambo ry'Imana rifite icyo ryabivuzeho. Kuzigama birimo uburyo bwinshi nk'uko turaza kubureba ariko reka duhere ku murongo wa Bibiliya na Baroma igice cya 12 umurongo n'uwa 3 ndetse n'umurongo wa 16. Bibiliya iratubwira ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari. Murongo sinshaka kuvugaho byinshi ndataruka njye kwa 16. Muhuze imitima ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana nibyoroheje ntimukiyite abanyabwenge. Uyu murongo nubwo wavuga no mu bindi ariko iyo tugeze mu bintu biri materiel mu bukungu bwacu mu byo dutunze kuzigama no kubungabunga ibyo dufite. Kuzigama no kwirinda kwifata uko tutari ngo wishyire ku rugero utagezeho ubeho ubuzima bugutwara byinshi ntabyo winjiza ukunda karyoshye ntako wihesha. Kuzigama ni ukwemera kubana n'ibyoroheje bifite icyo bimariye impagarike yawe. Ukirinda ibishashagirana n'ibikurenze byabura ntugire icyo uba mu mpagarike yawe. Ukambara ibiciye bugufi ukubaka ibireshya n'ukureshya ugashora imishinga ihwanye n'ibyo ufite n'igishoro wabonye. Ibyo nibyo bita kuzigama
kugira ngo we gusesa byinshi ejo hatazagira andi akene akugabaho igitero agasanga ibyo ari kuyakemura warabipfushije ubusa cyangwa se warabitwaye mu kanya gato cyangwa se warabimariye mu munezero umara akanya gato utarambye. Muri make ibyo nibyo byitwa kuzigama. Nubwo numva nasoma iri jambo mu gitabo cyitwa urugo rwa gikirisito ikinyarwanda, ni urupapuro rwa 367, hari iri jambo rivuze riti 337, bari gusobanura igitekerezo kizwi na buri wese muri Bibiliya, aho Yesu yagaburiye abantu 5,000 bararya barahaga, kandi ibyo yari abagaburiye ni igitangaza yari akoze. Ubwo kuba byumva nimwumve ko ni nyiri ibintu byose, ni nyiri ubushobozi. Inge nakavuze nti nta n'impamvu zajyaga gutuma yigora, ariko bamaze guhaga bahaza ibyo yabagaburiye, ari ukoze igitangaza bikaboneka, ahari ntaho agiye ejo yagakoze n'ikindi kugira ngo yigishe twebwe abamuyoboka kuzigama. Yaravuze ngo nimuteranye ubuvungunyukira bwasigaye. Barabuteranye nabwo bwuzura intonga nyinshi. Noneho aha baravuze ngo umunsi umwe Kristo yigishije abigishwa be ikigwa cyerekeye kuzigama tugomba kwitaho by'umwihariko. Yari amaze gukora igitangaza cyo kugaburira ibihumbi byinshi by'abantu bari baje gutegera amatwi inyigisho ze. Igihe bose bari bahaze, Kristo ntiyashatse ko ibyari bisigaye bipfushwa ubusa. We wari ufite ubushobozi bw'ubumana, washoboye kugaburira ibyo bihumbi byinshi by'abantu akabahaza bijyaniranye n'amakene ya buri wese. Yategetse abigishwa be guteranya ubuvungukira bwari bwasigaye kugira ngo hatagira igipfu ubusa. Iki cyigisho kiratureba natwe nk'uko cyarebaga abigishwa be mu gihe cye. Umwana w'Imana yita ku buzima busanzwe bw'abantu. Ntiyasuzuguye ibyari bisigaye nyuma yo kugabura, nubwo yari ashoboye kongera gukora igitangaza gisa gityo. Icyigisho cyatanzwe na Kristo kigomba gushyirwa mu bikorwa mu mashami atandukanye y'ubuzima. Kuzigama kugomba kubaho mu bintu byose. Muteranye ibyasigaye kugira ngo hatagira igipfu ubusa. Hari ubwoko bw'ubukristo bw'ubunyamuhango budahindura umutima, ahubwo ibiramambo ari ubw'amagambo gusa. Iyobokamana nk'iryo ntirishyirwa mu bikorwa mu mibereho isanzwe. Inshingano z'iby'iyobokamana n'ubuhanga buhanitse mu byo gucunga umutungo bigomba kujyanirana ubudasigana. Mu ijambo rimwe kuzigama ni iki Yesu yakoze, adakennye, akora ibintu. We navuga ngo yari uruganda rubikora, kuko ibyo bari bariye niwe wari ubikoze, ariko kugira ngo abidusigire nk'isomo, n'utwo twari tugifite akamaro aratubungabunga. Kuzigama ni ukubungabunga, ni ugukoresha ku rugero rwiza, ni ukwirinda kwihanika mu ntera udashoboye, maze kugira ngo ibyo utunze bizarambe, bizagira umubyizi munini nk'uko ari Imana yabiguhereye. Murakoze cyane. Rero reka dushimire umwigisha udusobanuriye uko bazigama. Noneho twibaze tuti se ubundi umuntu niba wenda icyo gihe nubwo Yesu yabikoze, ariko se twebwe nk'umuntu ukora, wenda ko muri iki gihe hari usanga ubukungu budahagaze neza, hari igihe usanga n'umuntu wenda ushobora kumubwira ngo nazigame, kakaba se urambwira ngo nzigame, ndazigama iki wenda, ariko nta n'ikintu, ko nta n'amafaranga nkorera, ko nta bucuruzi nkora, wenda ngo mvuge ngo mbese akakubwira yuko adafite ibyo kuzigama, cyangwa se n'amakene yasanzwe ngo atayamaze. Wamugiriye inama cyangwa se ni gute yazigama nk'uwo nguwo? Yenda ibyo biraza gusobanuka nitugere ku ngingo yitwa bazigama bate. Nta keretse indembe irembye, irimo serumu, irimo na sonde, iri no ku mwuka, byo byashoboka kuko ntacyo yazigama, ko ntacyo yinjiza, nta n'ikindi ifite. Ariko n'umuntu wese ufite igihe n'amagara mazima, uwo iki cyigisho turi kuganira kiramureba, kuko nawe igishoro cye, abasore banyumva cyane ko aribo twagendereye kuruta abandi, n'ubwingingo ireba na ba se na ba nyina, kugira ngo bajye bayibasubiriramo kenshi, kuko bamwe muri bo barayizi bayigishijwe n'ubuzima. Mu migani nk'uko dukunda kuhasoma,
20-29 ubwiza bw'abasore n'imbaraga zabo kandi ubwiza bw'abasaza n'uruyenzi rw'imvi. Abasore bafite imbaraga, abasore batarwaye, nabo icyo kuzigama baragifite. Ahari yenda biraza gusobanuka tugeze ku ngingo ivuga ngo mbese bazigama bati. Murakoze cyane. Twari tubaye nk'abasimbutseho gatoya ariko duse nk'abagarutse ku ngingo yenda abantu bajya bibaza ese kuzigama twumvishe yuko ari ukufata ibintu ukabibungabunga kugira ngo hataza kugira igipfu busa. Ariko hari umuntu ushobora gutekereza akavuga ati se wamwigisha kuzigama akabyumva ariko agatekereza yuko ikintu cyose we adakoresheje mbese kitamugiyeho n'abantu be n'inyungu ze, ubwo icyo kintu kiba gipfuye ubusa. Noneho ku buryo ashobora kubona umuntu w'umunyabuntu uwita ku bakene, wita ku bababaye akagira ngo ni ugupfusha ubusa. Murabidutandukanyiriza gute? Iyo bihanganye bityo, uwita ku bababaye, ukunda abandi, haba ubwo iyo haje ijambo kuzigama abantu babyita ko ubwo hari agiye kwigishwa kureka abababaye, kureka gutanga, kureka kurya. Hari n'ababivuga ngo hariko umuntu uzanye ibyo kuzigama ubu ntiyaba agiye gutuma twisondeka tukarya ibidashyitse tukajya n'ibidakwiye. Ati kwanza iryo somo muzanye izo mpaka tujya dukunda kuzigirana n'urubyiruko rwacu, aho weho mubyeyi uba uri kubara ukareba hirya watabona kuko ntiyariraye, warangiza ukamubwira uti rero mw'abana mwe muteka ibi bigori n'ibi bishyimbo, ibi mube mubiretse tuzabiteka ejo. Gatangira ati papa buriya na mama batangiye gutuma twisondeka. Ariko ubwo uba uri kubara imibare kuko aho kugira ngo babimara umunsi umwe bamara iminsi 3 ntacyo bafata, ahubwo babirya neza bakabisaranganya muri ya minsi 3 buri munsi bakajya babona icyo bararya. Ubwo ntanze urwo rugero rumwe, hari n'izindi ngero. Hari ushaka ngo umugurire inkweto ya Cypress, umugurire n'ingozi, umugurire nigezweho, umugurire na kamambiri, umugurire na sandare na bote, abeho yikwije. None se nimbikugurira uwo mwanya ejo Minerval ukabura bakakwirukana, ubwo nzaba narabibaze. Ariko nkuguriye iya siporo uzajyana ku ishuri n'akandi ko gukarabiramo na diregiteri na animateri bakankundira bakakwakira, mba nkubikiye uzajyana no mu kindi gihembwe umubyizi ukiyongera. Ubwo rero mubyumve kuzigama subugugu. Mu gitabo cyitwa Urugo rwa Gikristo 370 hariho amagambo abisobanura, ndasoma no mu nama zigirwa itorero. Kuzigama subugugu ahubwo nibwo buryo bwo kugira ngo ubone uko utanga, kandi rega n'abacamigani baravuze ngo ushaka gusimbuka kure abanza gusubira inyuma. Hano haranditse ngo kugira kuzigama ni ihame. Abitabihamagara ryo gushyigikira umurimo w'Imana no kuzahura abababaye n'abakene ntibagira gahunda nke, ntibaba banenganenzi kandi ntibirengagiza ibirebana n'imishinga yabo bwite. Iteka ryose bita ku gutuma ingengo y'imari yabo ihora ku rugero rwiza. Kuri bo kuzigama ni ihame, biyumvamo ko ari inshingano yabo kuzigama kugira ngo bazashobore kubona ibyo batanga. Dufite inshingano twahawe iyo gutanga, duha abakene gutanga, duha abacu gutanga, dufasha itorero mu murimo w'ibwirizabutumwa gutanga, dutanga impano nziza ngo natwe aho dutuye tuhagira impumuro nziza. Ariko utazigama ntiwazabona ibyo utanga. Ibyo wungutse wabishora mu mwanya umwe kandi abahe bakiri benshi, ejo ukabura ibyo ubaha. Mu nama zigirwa itorero ho urupapuro rwa 78 handitse iri jambo, ni umuzingo wa kabiri icyigisho cyitwa imari mu rugo. Hari iri jambo rivuze ngo 78 kuzigama si ukugira ubugugu, ahubwo ni ugukoreshanya amafaranga ubwenge, kuko hariho umurimo ukomeye ukwiriye gukorwa. Imana ntihatira ubwoko bwayo kwigomwa ibikwiriye amagara yabo n'umunezero, kandi ntiyemera gutagaguza no kwaya amafaranga no kwirata. Mu ijambo rimwe kuzigama si ubugugu, ahubwo abantu batanga bazi ko bafite abantu benshi
babatezeho amaramuko cyangwa ubufasha bwo mu buzima, barazigama kugira ngo bagire iyo depo bazajya basosoramo bagiye guha abo bashinzwe. Kuzigama si ubugugu rero, ahubwo ni ukwitegura kuzatanga cyane. ngira ngo iri jambo wenda kuzigama ku bantu bajya bakoresha indimi mpuzamahanga cyangwa se indimi z'amahanga baryita saving. Yego. Save rero ubusanzwe ni ugucungura cyangwa se gukoresha ikintu mu buryo bwa ngombwa. Hari ibintu abantu bajya bashoramo amafaranga, ariko ukaburebye ukabona ibyo bintu uramutse utabikoze mu buzima ntacyo waba. Rero nibyo badusobanuriye ko kuzigama atari ubugugu. Ntago tugiye kubwira abantu ngo ntimurye neza kubera ko wenda ibyo kurya bizima bihariye bihenze, ngo ugende ujye mu isoko ujye kugura ibintu byapfuye, ujye kugura inyanya ugura izapfuye zaboze, ngo ugure zaboze, ugura avoka yaboze, ngo kubera ko ari ihendutse niko kuzigama. Oya, ushobora umuntu umwe yaravuze ngo urya nabi ukivuza menshi. Ingorane waterwa no kuba wariye nabi no kuba wariye ibintu byangiza umubiri zifite agaciro, zifite umusaruro mukeya ugereranyije no kuba warya neza ariko ukirinda gupfusha ubusa n'ibyo ngibyo bizima. Hari ingeso igibaho cyangwa se mu ukurikiranye amakuru ukabona ko no mu nzego zishinzwe kugaburira abantu ku isi nka biriya bigo bya PAM bakavuga ngo umusaruro w'ibyera ku isi nibura 75% barawumena. Rero ibyo ngibyo iyo ubaza umubare w'abantu bashonje ukabara abantu bafite ibibazo by'imirire mibi mu isi ubona yuko ni umubare munini. Ariko abantu bize kuzigama bakajya bakoresha ibintu bya ngombwa nyine, niba ugaburira abantu 5 ukamenya ngo ndateka ibyo kurya by'abantu 5, uwo niba ari n'umuceri, byatuma uzigama bije yawe ntuzahore mu bibazo by'ubukene. Kandi n'ibyo ngibyo wenda utaranabiriye niba unishimisha ngo yarabyishimishijemo. Noneho reka twibaze ngo ese abantu ni gute inama mwabagira yo kuzigama mu tugingo dutandukanye. Noneho ndumva ariyo ngingo ya 3 dushaka kugira ngo twimukireho. Yego, murakoze. Nibaza ko ari noneho twinjiye nyirizina mu kiganiro cyacu. Abantu bazigama bate? Abantu bazigama bate? Ubwo rega byanagakwiye kujyana ngo bazigama n'ibiki. Yego. Kampere ko icyo cya kabiri, abantu bazigama ibyo batunze, imyambaro, bazigama ibyo batunze, amafaranga, bazigama ibyo batunze, ibyo kurya, bazigama ibyo batunze, inkwi, bazigama ibyo bafite, imbaraga, bazigama ibyo bafite, igihe. Yego. Ibyo byose byazigamwa. Yego. Ntufate igihe ngo gipfubusa. Yego. Kandi hari ibyo gukorwa. Abanyamucuruzi bajya bavuga ko igihe ari amafaranga. Igihe ni amafaranga. Ntufate imbaraga ngo wibura zikubita igiti n'ibuye, kandi hari akazi ko gukora. Hari akazi ko gukora gakenera imbaraga, kwinjiza umusaruro. Ibyo byose mvuze rero birazigamwa. Ntugure imyenda ngo nuyirambirwa agahararo gashize ujugunye ku ruhande, kandi ugiye gufata amafaranga ngo ujye kugura iyindi. Ubwo ibyo mvuze byose birazigamwa. Noneho uburyo abantu bazigama birimo utugingo twinshi. Reka ngerageze kuvuga udushoboka. Kuzigama kwa mbere ni ugukora cyane. Gukora cyane, uko gukora cyane nako ndagusesengura. Kuzigama kwa kabiri ni ugushora ahatandukanye. Ntiwishingikirize agasoko kamwe kagutunze, ahubwo ukagira udusoko twinshi dutandukanye. Kuzigama kwa gatatu ni ukubungabunga ibyo wagezeho. Kuzigama kwa kane ni ukwirinda imyenda. Kuzigama kwa gatanu ni ukudakunda akaryoshye. Kuzigama kwa gatandatu ni ukubanza iby'ingenzi igihugura. Kuzigama kwa karindwi ni ukwiyima ibyo udashoboye kandi ubibuze ntacyo waba. Hari ibyo udashoboye kugeraho cyangwa se hari ibyo wageraho wikanitse ariko n'ubundi bibuze mu buzima bwawe akaba ari ntacyo waba. Icyanyuma, kuzigama ni ugushyiraho igenamigambi ry'ifaranga ryawe winjiza rikajya risohoka rimeze nk'umusumari bateye ahawe. Mbese ifaranga rikajya risohoka riganya aho warigeneye kera, atari ukwibaza ngo ariko ubundi nayaguze ibiki. Oya, ahubwo wagiye irasohora afite aho agiye bijyanye n'uko wari warabiteguye, ntacyo wibeshye cyetse byagutungura. No mu kuzigama bateganya n'ibyatungurana, nabyo barabiteganya. Ibyo nibyo bita kuzigama muri make. Noneho rero reka duhere ku ngero yo gukora cyane.
mudufashe kwicukumbura tuyisesengure kugira ngo abantu bashe kwimenya neza, kuko hari igihe wagira ngo ni ugukora cyane ariko hakaba igihe abantu bakoze ibintu binanone bitari ngombwa. Noneho muducukumbure iyo ngingo, gukora cyane ni gute kwari ukuzigama? ni ukuvuga ngo kambanze nsome mu gitabo cy'inama zigirwa itorero paje ya 75 umuzingo wa 2, noneho tubone dusesengure utu tuntu dutandukanye. Ni ikigwa cyitwa imari mu rugo. Uwiteka ashaka ko yuko abantu be batekereza neza kandi bakitonda. Ngira ngo aya magambo ndi busome arabakubiyemo byinshi muri utu tugingo tuvuze. Ashaka yuko biga kuzigama mu kintu cyose, ntibagire icyo bapfusha ubusa. Mukwiriye kwiga kumenya igihe cyo kuzigama n'igihe cyo gukoresha amafaranga. Ntitubasha kuba abayoboke ba Kristo keretse twiyanze tukikorera umusaraba. Dukwiriye gutanga tugereranya, duteraniriza hamwe akantu gato kose, mudoda imitwe y'imyenda yanyu yacitse, kandi mukamenya ibyo mushobora kwita ibyanyu. Mukwiriye kubara utuntu twose mwakoresheje mwinezeza. Mukwiriye kumenya icyo mwakoresheje mushaka kwimara ipfa, kandi mwimenyereza irari ribi ryo kugira inda nini. Amafaranga mwakoresheje ku byo kurya by'imburamumaro biryoshye yabasha kongerwa kuyo kunezeza b'urugo ku bintu bikwiriye kandi bibagiriye umumaro. Ntimukwiriye kuba abanyabuntu buke, mukwiriye kwikiranukaho, mugakiranuka no ku bavandimwe. Ubuntu buke buvutse imigisha y'Imana. Gutanga birenze urugero nabyo ni bibi. Agatoya kagiye wibwira yuko ntacyo kamaze, hanyuma iyo utekereje usanga karimo byinshi. Igihe ugeragejwe gukoresha amafaranga ku tuntu duto two kwirimbisha, ujye wibuka kwiyanga no kwitanga. Yesu yihanganiye kugira ngo akize umuntu wacumuye. Abana bacu bakwiriye kwigishwa ngo bagire kwiyanga no kwitegeka. Impamvu itera abagabura benshi cyane kwiyumvamo yuko bakomerewe cyane n'ibyerekeranye n'imari, nuko batarwanya irari ryabo n'ibyo bifuza. Igituma benshi bakena maze bikabageza kure biterwa nuko bashaka kunezeza abagore babo n'abana babo mu byo bararikiye birengeje urugero. Mbega uburyo ababyeyi bakwiriye kwigisha abana babo ibyo kuzigama bitonze, bakabigishiriza ku mategeko no ku byitegererezo. Bibaye ngombwa ko nsoma aya magambo yose kugira ngo abantu babyumve. Kwanza tutaravuga ibyo gukora cyane, batondetse ibintu bitandukanye abantu bagomba kuzigama. Hari ukwibuza ibyo wabura ntugire icyuba. Buriya uramutse utagira inzu, ndatanga urugero, uramutse utagira inzu ariko hakaba hari amafaranga winjije, ariko ukayinjiza, umuturanyi hano hirya abaye mu nzu nziza, yegetsemo n'akabati kangana n'umusozi, harimo na televiziyo yuzuye igikuta, ibiyiko bagira ibyo kurya n'ibyo kureba, bagira ibikombe binywa n'ibimanitse mu kabati byo kureba, ibitanda byabo bigira amapine bigenda. Noneho wewe ntugira inzu, ibyo nawe kumva ubishaka mu nzu y'abandi. Reka nkubwire ngo ubwo ugiye kujya mu bikurenze. Izi ntoki zarya ntawarisha intoki ngo arware, nta n'indwara nasomye ituruka ku kuba abantu barishije intoki. Niba bishyushye wareka bigahora, n'ubundi n'ibishyushye n'abarisha ikiko bararindira bigahora. Akabati ntawabura akabati ngo agware, cyangwa inzoka zimurye, cyangwa aribwe n'umutwe. Icyakoze ishyari ryamurya, ishyari ryo ryamurya n'ubugoryi. Ariko ubuze inzu yahangayika. Bene ba nyiri ibyondo niko basigaye babita, bari ko gusohora ngo busohotsemo. Urumva aho kugira ngo ugure utwo tuntu tudafite akamaro karambye, waturundanya twose ukatureka. Ubwo nibyo byitwa kwibuza. N'ibyakunyura nawe ariko bitari ibyibanze. Biriya iravuga ngo mwimenyereze kubana n'ibyoroheje, niko umurongo watubwiye. Byari bisobanuye yuko hari n'ibikomeye, hari n'abantu bamenyeye kubana n'ibikomeye, ariko bakwiye kwiga kubana n'ibyoroheje. Hari ibikomeye abantu bakubona bakavuga batuyera akaze pe, kuko babonye ibikomeye, televiziyo, akabati, firigo, bakabona ibintu bikaze, bakanakubaha bakanabigutinyira. Abantu bakunda ibintu kuruta umuntu.
ariko ubwo umunsi bazaguseka ibyinjira bitakinjira nyine inzu yagusohoye ibyo bikaze icyo waguze miliyoni ugiye kukigurisha 200,000 kuko uraye hanze ku gasozi nibwo uzaba umwaye kurutako mbere y'igihe wari kubyibuza ukabanza ukagura ikibanza cyawe ugashyiramo inzu yawe yashaka ikaba ari y'ibikarakara n'ibiti yawe akaba ari agato ari akabi ariko kawe ibyo nibyo bita kwibuza. Noneho mpere kuri ya ngingo ya mbere ntaranayigeraho muri iki gihamya baranavuze ngo ntabwo tugomba kwigira abantu bakaze cyane kugeza ubwo bananditse ngo dushone n'imisozo y'imyenda yacu yasozotse mu gihe hari abandi iyo umwenda unoshetseho gato ubwo wageze kwiyarara muri piberi baba bawutaye, ariko mu kuzigama bari kukubwira ngo iyo myenda ubaze neza iyo wayiguze ushobora gusanga ari 200,000, 300, 400, ariko n'uyu munsi wa none hari n'ab'imiryango batarindira ngo yenda ngo bayihoye ko yanacitse ahubwo bagakusanya ngo irarambiranye ni iya kera n'umwanda bagatwika bakumva bayirambiwe bagatwika. Noneho rero sinzi niyo baburiye ubwenge, sinzi niba hari umuntu utanazi ko hirya iyo hari abambara ubusa wenda nabirunde anatanga itangazo, ariko nta muntu waza gushyikira ibi bintu wenda byagirira umumaro ariko bagashumika rwose bagashyiraho essence tujya tubibona bagatwika na essence yaguze n'umukozi uri buhembwe ngo bari gukora isuku. Iyo suku y'icyaha kingana gutyo ugatwika imyenda mizima, iyo wewe warambiwe uyihaye undi bamwe babatizwa bambaye yayibatizanywa yayirimbana niyo yaba umurimbo. Izo nkweto warambiwe zuzuye ingarane na piberi y'iwawe uzihaye abo biyo ruguriyo bo bazisirimukana muri karitsiye bakajya bavuga ngo uyu mwana none havuye hehe, abo bakunda guha umuntu agaciro bahere ku myambaro. Ibyo byose hamwe n'ibindi bikubiye mu ingingo yo kuzigama, ariko ikibanziriza aricyo tubasobanurira basore nshuti nkunda, wazigama si ibyo utaronse, wazigama ibyo utashyize mu biganza. Kuzigama kubanzirizwa no gukora. Gukora rero reka ngewe mvuge gukora cyane kuko twavuze ngo ni ugukora cyane. Imbaraga zo abasore bacu barazifite, ni nazo bwiza bwanyu kandi mukomerezaho, ariko gukora cyane bikubiyemo kubyuka kare. Ibyo byanditse mu bitabo byinshi, ariko cyane cyane ndavuga igitabo cyambabaje cyitwa Child Guidance, urupapuro rw'125, aho bavuze ngo ikibabaje ni ukubona ababyeyi ari bo babyuka kare, ahubwo abo basore n'amakumi bakiri bato akaba ari bo baryamira. Barandikaho ngo bari bakwiriye kubwira ababyeyi babo ngo babyeyi bacu ngo nimwe mushaje nimwe mwarushye ngo mujye ngo turabemereye mujye muryamira muruhuka mu gitondo, noneho muzajya musanga imirimo yagakwiye gukorwa mu gitondo twebwe bagifite imbaraga twayirangije. Ubwo rero mu gukora cyane reka mbwira abasore banyumva harimo kubyuka kare. Icya kabiri kiranga gukora cyane ni ukudapfusha ubusa nubwo yaba isaha imwe cyangwa umunota. Igihe cyose uzi ko utarwaye, igihe cyose uzi ko ataragaha ufashe ngo ube wicaye usoma cyangwa usenga, ugomba kuba uri busy n'akazi uri gukora. Ibyo bikubiye mu gukora cyane. Niba warangije kwasa urukwi, niba warangije guhinga, niba warangije kurangura, niba warangije gupanga, shaka n'indi mirimo kuko irahari. Kuvuga ko hatari imirimo ni ikibazo uba ufite, naho imirimo yo irahari. Ikindi kiri muri uko gukora cyane harimo kudahina amaboko. Hari abantu bafashe inzara mamadikaho izindi, ntabwo wamuha isuka, ntabwo yabagara, inzara ze zasigaramo kandi yaraziguze. Hari abantu bafashe imisatsi bashyiraho imirizo y'ingamiye, ntabwo yakikwerera. Ntabwo bujya hari umutego aba yiteze, abatanze itangazo ngo sinzi ukibona ibi sinzikorera, ukibona izi sinzabagara, sinzoza ibyombo. Mbese noneho akaba ari wa wundi uzakora uturimo gusa turajyana na wa murimbo we, tutari buze guhemukira umurimbo we. Ariko umusore agomba, ubu babivuga neza ngo ni ugukura amaboko mu mifuka. Umusore agomba gukura amaboko mu mifuka agakora, ntihagire n'isaha n'imwe apfusha ubusa, akajya kugwa nuko bwije agiye mu kiruhuko gikora ibindi bitavuna impagarike, noneho akongera kugikurwamo
nuko agiye mu kiruhuko cyo gusinzira. yego nta mwanya dufite wo gupfusha ubusa, cyane ko n'Imana nyir'ijuru ibwira abasore umubwiriza 12:1 ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza n'imyaka mibi itaragera, ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo. Ugifite imbaraga, ugiterura bigateruka, ugisimbuka bikemera, ukegura isuka ukayimanika bigashoboka, ugitekereza umwanya munini kandi ugacyura igisubizo, ugomba gukora udapfushije ubusa n'isaha nubwo yaba imwe. Noneho wakora ntuhine amaboko, imbaraga zawe ukajya urageza ku iherezo ryaho zigarukira, cyane ko gukora ntibyica keretse ukora atarya. Gukora ntibyica, gukora ntacyo bitwara mu gitabo keretse ukora atarya. ngira ngo ni mu gitabo cyitwa intekerezo n'imico n'ubumuntu niho bavuze ngo gukora ntibyica hica amaganya. Yego, abantu benshi iyo babonye hari ibitagenze neza, aho kugira ngo bakore bashaka igisubizo batangira kuganya. yego, ariko icyo gitabo kitugaragariza ko amaganya yica hatica gukora. nuko rero muri kiriya gitabo none ndumva ari imigani ya Kristo kimwe mwasamaga, kivuga ko nko mu cyigisho cyitwa impano baravuze ngo nta kintu dushobora gukora ngo tugarure igihe twatakaje keretse gucungura, ngo ariko igishoboka ni ugukoresha neza igihe dusigaranye. ni ugucungura igisigaye. rero kuko turi kwiga kuzigama, hari igihe umuntu ashobora kubona hari ibyo yatakaje koko nk'imyaka yashize, ibyo utakoze biragoye ko wagira icyo ubikoraho, ariko ibyo usigaje bikoreshe neza bishoboka. hari akandi kantu nshaka kugira ngo abantu bumve kuri iyi ngingo yo gupfusha igihe, yo gucungura igihe. Iyo bavuze ngo umuntu agiye kuruhuka, ubundi mu buzima ntabwo kuruhuka kutari ukuryama. Kuruhuka ni uguhindura umurimo. niba wari kwiga ubwonko bunaniwe burasuruka, none ushobora guhaguruka ukasurukwe. yego, ubwo urugingo rwa runaniwe rukaruhukira aho ngaho. ariko mwarimu wigeze kuduha urugero kera tukiga muri primaire, atubwiye ati ubundi kuruhuka no guhindura umurimo. iyo udafite icyo uri gukora nta kintu uba ufite. aravuga aduha urugero, urabona umuntu ubyutse mu gitondo nka 11:00 cyangwa saa 10, niba byuka saa 11 umutunguye saa 10:59, ukaza uri umurwanyi yiteguye kumukubita, nubwo asanzwe ari umuntu uzi kurwana, akibyuka ako kanya ugahita umukubita igipfunsi cya mbere, cyangwa se niba ari umuzigo ugahita umuhereza icyo yikorera, ntabwo ashobora kuba afite imbaraga, kandi aribwo agitangira amafu ya mu gitondo. n'abantu bajya bakora imikino, iyo yagiye gutangira gukinira abanza akishyushya, agafata nk'iminota 20 yo kwishyushya, ku buryo umubiri we ubanza kumenyera icyo agiye gukora. rero kuruhuka ni uguhindura imirimo. niyo mpamvu no ku isabato hari imirimo Bibiliya yavuze ngo ntimukirengagize guterana kwera, mwite ku barwayi, muganiriza abana, mubasobanurire iby'umwuka. iyo nayo ni imirimo ariko itandukanye n'iyo tuba dusanzwe dukora, igenewe gukorwa mu minsi 6. rero reka twimukire ku kagingo ka kabiri ko gushora ahatandukanye. ndumva ariho twari tusigaje, cyangwa se icyo mwakongera. hari icyo twongera ku gukora. abantu hari n'umuvumo wavuzwe. nibaza ko ari Yeremiya 48 umurongo w'10. hari aho bavuze ngo havumwe ukora umurimo w'Uwiteka agononwa. ni by'ukuri ko bifite ikindi bivuze, ariko gukora ntushobore ngo ukorane imbaraga, ntuyirekure ngo umurimo uwirekure ukore bya nyabyo. ndetse umuhanga umwe yavuze ngo ni ugupfusha igihe ubusa. feri mari seconde vrai feri, gukora neri feri mari seconde vrai feri, kudagira icyo ukora no gukora nabi icyo wari ushinzwe gukora, byose byitwa gupfusha ubusa igihe, kuko ubukozi bizasubirwamo kuko utigeze ubikora neza. rero abantu nibabyumve ko gukora, amasomo menshi yo mu gitabo cy'imigani yagize icyo avuga ku banebwe, yagize icyo avuga ku banyabute. hari naho yavuze ngo umunyabute ngo ashyire ukuboko ku mbehe ariko ntiyitamike. ubwo abasore banyumva nibabyumve, mwizi ibyo bita opportunities muri za business. iyo uri umusore, mu gitabo bita Mind, Character and Personality, page 294, intekerezo
icyambere ku bakizi Yego. 194 baranditse byonyine ngo ubusore ngo ni igihe cy'amahirwe yo kubyazwa umusaruro cyangwa se it's a time of opportunity. Kubw'ibyo rero kuba uri umusore ukaba utarorora inkoko, kuba uri umusore iwanyu ni mu gasozi hari n'akagezi ukaba utarahinga utuboga ngo bari wowe turemesha isoko cyangwa bahamagare baze batwishyikirire utuvomerera kuko amaboko urayafite, kuba uri umusore ukaba utarashinga iseta bashoneraho inkweto, kuba uri umusore iwanyu mufite agasambu ukaba utaragahinga bigezweho ngo ukabyaza umusaruro, kuba uri umusore ufite n'ababyeyi baguha igishoro ukaba utarabaka 200 ngo ugure ikimasa ukigaburire kizavemo 800, kuba uri umusore ukaba utazi gusatura igiti ngo wanike izo nkwi uziremeshe isoko icyo waguze 5 kivemo 15, kuba uri umusore ukaba utazi kwikwerera ngo ayo mama na papa batangaga bahemba umukarane uyasevinga abe yinjiye iwanyu, warakerewe. Kuzigama kwa mbere ni ugukora hakagira ibiza noneho tukamenya ngo tugiye kuzigama ibyo abandi bavuga ngo ni ukumekinga money, ni ukuyakora amafaranga wakoze noneho wakoze noneho ukazigama ayo wakoze. Murakoze. Noneho murakoze kudusobanurira iyi ngingo, ngira ngo noneho twakwimukira ku yindi ngingo aho tubwiye gushora ahantu hatandukanye. Ese gushora imari ahantu hamwe ibihombo bya birimo ni ibihe wenda kugira ngo mutubwire, cyangwa se hari ibyo bita ngo ni risk muri business cyangwa se ni nk'ibibazo ushobora guhora nabyo? Yego. Ibibazo byakwiyadukiza umuntu washoye imari ahantu hamwe aho ngo yigire nk'umu specialist muri icyo kintu. Hari abantu babizi ko kuba umu specialist mu kintu runaka bavuga ngo uriya ni umuhinzi w'inyanya. Hari icyo byabimutwara cyangwa se ibihombo birimo nibi? Bo ntaragera ku gihombo ahubwo muri rwa rwego rwo kuzigama aka kavuze ngo gushora ahatandukanye. Reka mbanze mbwira abasore banyumva ko imbere yabo haracyari urugendo rurerure rwo kugendwa, kandi uretse nabo natwe abari kwicuma mu twaka ntabwo urugendo ari rutoya, ntabwo ari rutoya, hari ibyo tugisabwa nkanswe. Noneho abo basore isi irahindagurika cyane. Kubw'ibyo rero ntaragera ku gihombo, reka mbanze mvuge ko ibyo dushaka kuzigama dukeneye ko bigwira cyane, kandi nk'uko mu mubwiriza babivuze hamwe no gukora kambere mu migani 24 mu migani 24 umurongo n'uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka, kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo mo ibintu byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro. Ubwenge bukubakira urugo rugakomera bitewe no kurinjijuke, ariko kumenya rwa rugo wubatse iyo compound waremye cyangwa ari igipangu cyangwa ari famille, icyo kigo ijambo ry'Imana rikeneye ko cyuzuramo ibintu. Byuzuzwamo rero no kumenya. Uvuze ngo nzahinga inyanya gusa akaba ari ryo werekezaho, izuba rivuye cyangwa haje icyorezo kizitara kikazima. Uvuze ngo nzorora ihene gusa icyorezo kije mu matungo utarize no guhinga igisheke. Uvuze ngo nzakorera leta gusa bakwirukanye cyangwa bagabanije abakozi. Hari n'igihe bibaho ko umuntu ashobora kugira impanuka ituma ibyo ntabikomeza kandi nta yandi mahitamo. Noneho rero tureke noneho izo ngorane bizana, ahubwo tuvuge ngo dukurikije urugendo mu gifite rwo kugenda basore, kubaka inzu, kurambagiza, gukwa, gushaka sare tuzaza kubashengerera mwakije ubukwe, kudushakira ibyo tuzajya n'ibyo tuzanywa, bukeye mwatwite mwabyaye, kwita ku mwana, mwubatse urugo mwabaye bakuru tuzaza turye turyame iwanyu, so na nyoko bababyaye barashaje bakeneye ko mubafasha. Imbere yanyu hari urugendo rubategeka gukora cyane ngo bigwire, muzazigama ibyo mwagwije. Ubwo buryo rero bwo kugira ngo bigwire ni ugushora hatandukanye. Hari umuhanga umwe muri bano bavuze utuntu yitwa Warren Buffett, yavuzemo utuntu, yaravuze ngo igihe ngo ushakisha ibizagutunga
ngo urahiga utazishingikiriza ku gasoko kamwe. Njye ibyo narabyemeye rwose, birasobanutse. Wiringira kimwe amaherere akigabije, ejo ugasanga urahagorewe. Arongera aravuga ngo mu gihe ngo ushora nanone imari yawe, ngo urahiga utazatwara amagi yose mu gatebo kamwe. Hari igihe wavuga ngo ngewe nzacuruza Uganda cyangwa se Goma, iminsi ikaba ikubanye mibi, ugasanga n'ibyo washoyeyo ntubibonye. Ariko iyo washoyeyo hari n'ahandi waragije inka, muzagabana, ntacyo bitwaye. Hari n'ahandi waguze agapariseri ku mwaka agashyiramo 200 cyangwa miliyoni, biterwa n'uko kari kangana. Ibyo ntacyo bitwaye. Nibyo tubwira abasore ngo kujya imbombo mube mubiretse, shikarete nimusigeho, telefone y'ubururu n'iy'umweru zisimburana mube muretse, ipantaro wagira ngo mwazitumyemo bishagaraye ukuntu, ibyo mube muretse, ibyuma n'ibinyanyagirana n'amasheni mube mugabanije. Banza ushore umutungo wawe ahatandukanye, ubeshe uwako ufite ibyinjira bikomoka ahatandukanye. Uyu muhanga yakomeje avuga, aravuga ngo no mu kuzigama ngo urahigwe, ngo on saving, mu kuzigama ngo urahigwe utazazigama ibisagutse uri gutagaguza, ngo ahubwo uzatagaguze utwasagutse wamaze kuzigama. Ubwo kuzigama ni ingenzi, aba ari byo bibanza, none utwusigaje aba ari twisandaguza muri ya makene yawe, nayo yibanze, les besoins primaires. Ntabwo ari amakene y'ibyo kamera ishaka byose, ntabwo ari amakene y'ibyo wabonanye abandi bose byose, ahubwo jya urahera ku makene yibanze, ni ya yandi adakemuwe byakwerekeza ku gupfa. Ayo bari yo ukemura, none ubanza uzigame, noneho uzatagaguze udusagutse wazigamye. Yavuze twinshi, yanavuze ngo n'igihe ngo ugenzura ngo uburebure bw'umugezi, ngo nandi marenga, yavuze ngo urahiga utazamanuramo amaguru yombi icyarimwe. Habaye harehare wagenderako, kwirinda kwishora mu bintu. Wifata ngo ngo baturangiye ngo hari ahantu ngo uri kujyana ngo miliyoni, ngo ukarangura ngo amabuye bitanemewe, ngo bakagukubira ngo 3. Ubwo miliyoni wacuruzaga mu kabutike ikabatunga umwaka ugashira 2, 3, 5, ukayakamata yose, ugakurikira abo babandi n'abateka mutwe, ukabarambikiraho, ubwo igishoro cyawe ukabugisiza iyo ngiye. Wapimye uburebure bw'umugezi, ushoyemwe amaguru yombi, none ugendeye ko utu tuntu tw'ubuhanga. Nukuri reka mbwira abasore ngo mujye mutuzirikana. Turakwiye ko tugira ubugiro n'amayere byo gushora ahatandukanye, ngo tugire ibyo tubona, none tuzigame ibyo twarundarunze. Murakoze. Kuri ingingo akantu ndi kumva naringiye kubaza, urabona ko umugabo bita Ndumarije Jean Kerusa yari umufilozofi, yaravuze ngo igihe cy'ubusore ngo ni igihe cyo kuzuza ubumenyi, hanyuma igihe cy'ubukuru ni igihe cyo kubushyira mu bikorwa. Ese n'abantu ko biga ibintu bitandukanye, byaba bitwaye iki umusore nibura afite nk'imyuga nk'itatu yakora? Ngenda ndashaka kuvuga kuri ingingo yo gushora ahatandukanye, cyangwa se byamugiraho ingaruka aramutse yize uburyo bwo kubaho butandukanye. Ingaruka byagira ni nziza, yego, kuko ingaruka zirimo imbi zirimo ni nziza. Reka nsome imigani 13:11. Ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka, ariko urundarunda ibintu avunika azunguka. Kugira uburyo bwinshi bwo kubaho, ukajya mu iduka saa 3 uvuye kwahirira inka iriyo mu kabande, noneho ku mugoroba ugakinga iduka ujya no kugaburira ihene nazo ziriyo ruguru kwa nyoko, ku babyeyi bawe. Nta gisa nabyo. Kujya mu biro niba ukora kuri banki saa 3, ari wowe wabyutse rwose wambaye nk'umunyakazi uri kugaburira inkoko zawe, nta gisa nabyo. Kandi mbwira abasore banyumva, ntabwo umwanda utewe n'akazi, ntabwo ari ikimwaro, nta nubwo bigayitse, ahubwo birashimishije. Ahubwo akaga nuko uzagira umwanda watewe n'ubuhirimbiri, bitewe nuko utakoze ngo ugeze aho imbaraga zawe zigeze. Rero nta gisa nabyo. Mu kuzigama harimo n'ishami ryo gushora ahatandukanye. Bongera ngo ibyo ngibyo abantu benshi bita umwanda, hari igihe ushobora gusanga atari umwanda, ahubwo kuko niba wari gutunda ifumbire, ni ifumbire nyine, ntago ari umwanda. Ariko umwanda tubona cyangwa se dusanga abantu bafite, n'umwe batera indwara, kutoga mu mutwe,
kudakaraba intoki, ugasanga umuntu afite amamikorobe utabara kubera ko intoki ze yashyizeho izindi nzara zituma atabasha gukaraba. uwo ni umwanda w'abasirimu. uwo rero ni umwanda. abo bo bajya bororera n'imvuvu ku mutwe, imvuvu n'inda zikaba banga guhemukira ishema. Noneho abasiganwa na mode hari n'indwara zisigaye zifata cyane cyane abantu b'igitsina gore bitewe n'utwenda bambara tuzigama imyanda tukayibika mu mubiri. Bivuga byerure cyane cyane nk'aba bakunda kwambara udupantaro duhambiriye imyanya yabo y'ibanga. Ibyo bijya bibaviramo kurwara za infection nta kindi kintu bakoze, ku buryo abantu batabize bashobora kugira ngo abantu bakoze ibindi byaha byihariye ariko ari umwanda uturutse ku gusiganwa na mode. Rero reka tubabwire ngo usanze ari kwikorera ifumbire, usanze ari umukanishi, ari amavuta y'intuza y'imodoka cyangwa se ya moteri yamugiyeho, ntabwo ari umwanda nuko ari mu kazi. Rero reka tuvuge ngo ingingo yo gukora kandi no gushora imari ahantu hatandukanye abantu bayizirikane, kuko ubuzima burahinduka. Hari igihe ushobora kubura ahantu wenda hatekanye ukaba warize gukora muri icyo gihugu gusa. Ibyago igihe turimo ni igihe cy'imperuka, aho Yesu yavuze ngo muzumva iby'intambara, intambara zizabaho, abantu bazahunga, impinduka zizabaho mu buzima zitandukanye zituma usabwa guhindura uko wabagaho. Ibyo biriho abatwumva kuko bari ku isi ahatandukanye. Niba aho turi hatekanye hari ahandi ibyo uri kuvuga bitakiri ubuhanuzi, ahubwo birahari. Wari wishinze ngo yenda ngo nzatungwa n'inka gusa, ubu bayiriye, ntabwo ari kwibaza ikindi kintu. Wari urambye ku sambu gusa atarize umwuga, ubu aho yageze mu nkambi ari kwibaza ibyo arakora. Abazi gushona bateretse imashini, batangiye korosha n'inkweto, bo bari kurara bariye, warakanuye ari kubareba. Ibihe birahinduka, abantu bagomba kwiga ibitandukanye byabatunga uwo waba uri we wese. Nkuko Yesu yavuze ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe biruhije. Rero reka tugerageze no kwihutira ku kandi kagingo katubwira ngo kubungabunga ibyo twagezeho. Kubungabunga ibyo twagezeho, iyi twari twayivuze dusoma n'amagambo mu buryo buhagije. Hari ubutunzi wagezeho, hari imyenda waguze, hari amafaranga ufite kuri konte cyangwa mu ihembe cyangwa mu mufuka, biterwa n'aho ubika. Hari ibyo kurya wejeje, hari ibyo nibyo twita ibyo twagezeho. Icyo ijambo ry'Imana ridutegeka mu kuzigama ritubuza kubitagaguza. Erega ubwo nibyo wa mugabo yavuze, ritubuza kubitagaguza nta mpamvu. Ritubuza harimo udushami twinshi, ritubuza ridutegeka no kunyurwa. Ridutegeka no kunyurwa, ibyo twagezeho bikatunyura. Ibyo ndabisoma n'Abefeso igice cya 6, ibi biratugusha no ku kagingo gakurikiyeho umurongo wa 6 n'ubundi ahanditse ngo yego n'Abefeso katurebe sorry n'urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 6 umurongo wa 6 murantunga. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi, kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo, ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyugwe nabyo, kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'ubupfu ryangiriza rikaroha abantu mu bibahanebereza bikabarimbuza. Kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose. Hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba, bava mu byizerwa bihandisha imibabaro myinshi. Ariko weho muntu w'Imana ujye uhunga ibyo. Icyo nshatse kuvuga, basore inshuti nkunda mu twumva mu kurikirana ibiganiro, abenshi bamwe muri mwe mufite akazi, baraguhemba ku kwezi 600, 200, 150, ndavuga ibihumbi. Hari n'abatwumva bari kure bahembwa na 5,000 n'10, iyo mu mahanga iyo bwota amasimbi niko bahita. Muri kutwumva ibyo nibyo mwagezeho, ariko mubigezeho n'isi nayo imeze nk'igitero cy'umunyembaraga kibahagaze hejuru.
ibirori bibararikira uhembwe ibihumbi katuvuge 2 by'idolari yo muri Amerika n'i Buraya barabiguhaye ukwezi. Hariho umupira w'amaguru uri kukurarikira kuwujyamo utanze 300 y'idolari. Hariho amarushanwa yandi y'umuzika ari kukurarikira kwinjiramo utanze 100. Harimo ipantaro yaje nayo inaganaho ibyuma n'amashene iri kukurarikira kuyigura utanze 200. Hariho inkumi nziza muhurira kuri Instagram nazo ziri kuguhamagara ngo natwe kugira ngo tujye ducatinga dushakamo 400. Hari ibintu biri kuguhamagara ariko ibyo byose bitaraho uri gushora ngo uzabona income, ngo uzabona ibyinjira. Ubwo rero reka mbanze nkubwire ngo iga kubungabunga ibyo ufite. Ibyo byose nkuko mbivuze ntacyo byinjiza. Urwaye ibibuga by'imipira wagiyeho ntacyo byaza kugufasha. Ucitse akaguru utagishoboye gukora na kampani yakwirukanye aho batita ku bakozi. Abo waguriye inzoga mu kanywa zimwe zitwa ibyuma nta numwe wagutabara. Mbese uhengamye icyakurwanaho gusa ni icyo wasevinze wazigamye kiri kuri konti yawe. Reka nkubwire ko na so na nyoko ntacyo bashoboye kuko ayo baha ni make ugeranije n'ayuha ibitagira umumaro. Rero reka tuvuge ngo ibyo mwagezeho ni mu bibungabunga. Ubwo rero sindigwa mvuga ibyo abafite imyenda nabo nibayifate neza. Ibyo abafite ibirato wifata ikirato ngo kameme nge nemeza ko hari ikirato bakwambara mu mujyi hajya hejuru i Kigali hajya muri ka free zone. Hari n'ikirato bakwambara bagiye Ingororero ni Nyaruguru. Nawe urabona icyo kirato kimeze nk'udupapuro cyakora gishashagirana, urakimanura mu byondo by'Inyaruguru n'Ingororero kirajyayo. Washaka icyo bayikubisaho ipine bashaka bagashyiraho iryitorotoro gikomeye kizahatambuka gihwanye naho utuye. Mwijya murararikira ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyorohe, mwimenye umenye naho uri gukorera. Birakwiye ko tubungabunga ibyo twagezeho. Niba ugurishije inka woroye baguhaye 500, ako kanya hita umenye ngo ndaguramo ikindi kimasa cya 200. Aya 300 ndayasevinga. Cyangwa se niba hari n'ahandi uragura ibindi n'abandi bakaragira nyuma y'undi mwaka bakazazitura yikubye. Bungabunga ibyo wagezeho, wibishora mu bitagira umumaro, wigura ibiramba kanya gato kandi bikomeye bizaramba igihe kirekire bihari. Birakwiye ko tubungabunga ibyo twagezeho. Iyo ibyo bitakozwe rero na kamere ntinyugwe, nibyo tugusha kwa gingo ka kabiri ugasanga abantu bishoye mu ngeso yo gufata amadeni, imyenda. Abantu bari mu imyenda ugiye gucyuza ubukwe. Uwo warambagije ni umuntu nkawe, aho avuka ni hajya uvuka, ubushobozi wanyu mufite nibwo ni wabo bafite. Ariko kugira ngo wemeze rubanda ngo ukanga abatindi ukajya gufata credit ya 5,000,000, miliyoni ya sare, miliyoni y'imodoka, miliyoni bazarya, miliyoni uzakwa, miliyoni uzambara niyo muzakandagira mukambika n'ibiti n'insina. Ku munsi w'ubukwe hari igihe usanga n'insina zambaye kandi byose byatwaye nazo gasanga zarimbye none akajya mu myenda. Kandi ubwo abasore benshi ntibazi ko umunsi w'ubukwe niwo woroshye, bwaraye bubaye niho hari ikibazo. Mugiye kwishakamo ibisubizo abantu bashaka kubasura, mwitwa abagabo noneho twabasuye kandi tuje kurya no kunywa. Hari igihe tuzababwira tuti twaje nta nitike, twarabakumbuye dupfa guhubuka twaje nta nitike. Abo bose ugomba kuba warabateganirije. Iyo rero wagiye mu by'imyenda, ibi byo ndabivuga mu nama zigirwa itorero, umuzingo no wa 2 page ya 75, hariho ijambo reka ndivuge kuko numva ngibuka, nirivuze ngo mwirinde imyenda nk'abirinda ubushita. Mwirinde imyenda nk'uko abantu birinda ubushita. Ubwo rero ko bazi ubushita nta mikino. Ubushita nta mikino, ni icyorezo kiza rwose kigahindanya rubanda. Kandebe niba hari ijambo ndi bubone hano, yenda ndaza kubivuga no mu kandi kanya mu ijambo rimwe. Nguko uko tubungabunga ibyo twagezeho. Mu Kinyarwanda harimo umugani uvuga ngo imiraguzi y'ibishyushye ntabwo imenya ibiryoshye biri. Yego. Uwo mugani ukurikije igisobanuro cyawo ntabwo ibintu byose ubonye mvuga kuri kano kagengo ko kubungabunga ibyo wagezeho
ntabwo ibintu byose winjije bisobanuye ko ugomba kurara ubiriye. Noneho kuri iyi ngingo y'imyenda buriya abantu batabizi, iyo ufashe umwenda akavuga ngo reka ndye amafaranga nzayakorera ejo, yego, ukibagiza ko n'ejo uzaba ushonje. Nugira amahirwe ukaba ukiriho, ukaba ugifite imbaraga zo gukora, kuko wenda ejo uzahageza, ariko menya ko niba bishoboka ibyo ngibyo byirinde. Wafata ideni warwaye, wagize ibyago, warwaye kuko nta yandi mahitamo, ni ibyago. Ariko ibintu ushobora guhitamo gufata ideni kugira ngo uvuge ngo inzu itakuguyeho ngo ugiye kuyivugurura ngo uyihindure nk'iya runaka, rwose nta n'ikindi cyumba wagura, nta cyumba urongeraho, nta muntu uraraye hanze, ntabwo uvirwa. Nk'aho ayo mafaranga wayaguza kandi kabanza gashya ngo ejo Imana nigutera niguha umugisha, ahubwo ushyiramo indi nzu yinjiza, kuko iyo ubayemo nta kinjira. Rero akavuga uti oya, izi miliyoni 4 ndazikoresha igisenge, reka nkora igisenge. kandi ayo mabati wenda ufite ibati waguze rifite ubushobozi bwo kumara imyaka 5, ntacyo ribaye. Noneho ukajya gusiganwa n'isi. Buriya ubukungu mu isi abantu babisobanukiwe, abantu bashinze inganda bo bakora buri munsi amanywa n'ijoro, icyo bashaka barakora ibishoboka byose, bagashaka abantu bazi kwamamaza, bazi kuvuga neza ibintu, bakubwira ati nurara utaguze uraba uri umuntu utagezweho. Watega amatwi ukagira ngo kuko ntugezweho, kandi kutagirwaho se ubundi ko nta muntu urenze igihe. Buriya ibindi bintu batugira imiti ujyana ko bajya bandika ngo expiration date cyangwa se igihe cyo kurenza igihe, ariko n'umuntu ufite imyaka 200 ni aramutse anariho yaba kigezweho kubera ko nta urenze igihe. Rero ibyo kubwira umuntu ngo abantu bamamaza bo arabivuga akanashyiramo imbaraga akanakumvisha ko ari ukuri, ariko wihangana no kugura kuko inganda zo ziracyakora n'ibyo ngibyo uva kubigura bamaze gukora ibindi. Oya, ibi reka tubivuge abantu babyumve. Nanjye ndemeranya namwe ko tugomba gushaka udushya, ariko dufitiye intego y'ibyinjira. Intego y'ibyinjira nanjye ndabyemera. Nicyo gisenge cyiza, niba ari inzu nzagurisha kubaka nshaka kuyigurisha, nanjye ndemeranya nayo ko nagikubitaho, kuko icyo nakoresheje miliyoni 3 ubwo bazankubira 5 zibe nka 15. Iyo business, urwo rucuruzo ruremewe. Ariko iyo nzu bamo utavirwa, irasize irangi ni ryiza, ni y'abasirimu, ikibazo ifite gusa nuko idasaniza abantu. Ubwo gafata izo miliyoni 5 ukongera ukayishyira hejuru, nta cyumba waguye ngo wenda n'abana wabyaye benshi cyangwa n'abashyitsi basigaye barabaye benshi uri kubagurira kandi kumba bazajya barararamo. Ahubwo ni igisenge gusa ngo kijye kirashashagirana. Reka nkugire inama, mu rwego rwo kuzigama turasabwa uburyo n'ubugiro, tukagira ubwenge. Ayo ugiye ukayagura ikindi kibanza bunaka, Imana yazaguha umugisha nacyo ukacyubaka. Wayubaka neza ikabaho ari iya kabiri yubamo ntacyo ubaye, iyo ya kabiri yinjiza ku buryo no kukazi byanze waba ufite aho uhembwa. Ariko iyo mibare ifitwe n'abangana iki? Ahubwo iyo arebye abandi, kansome inama ziyigwa itorero, urupapuro rwa 76 n'umugabane wa 2, si byiza rwose kwigira umukungu cyangwa kwigira icyo ari cyo cyose kirenze uko turi. Turi abayoboke b'umukiza w'umugwaneza kandi wicisha bugufi. Ntidukwiriye kubabara niba abaturanyi bacu bubaka amazu bakayarimbisha mu buryo tudashobora gukurikiza. Mbega uko Yesu areba uko turi abanyabwiko mu byo kubika ibintu tunezeresha irari ryacu no kunezeza abashyitsi bacu cyangwa kwinezeza mu byo twifuza. Ni igishuko kuri twe kugambirira kwerekana yuko dukize cyangwa kwemerera abana bacu kubikora. Nta kintu gishobora gukoreshwa gikwiriye kujugunywa. Ibyo bigomba ubwenge no gutekereza no guhora witonda. Neretswe yuko tutabasha kuzigama mu tuntu duto, neretswe ko kutabasha kuzigama mu tuntu duto ari impamvu imwe ituma abingo nyinshi bicwa n'ubukene bwo kubura ibikwiriye ubugingo bwabo. Bavandimwe mu nyumva, ibi nibyo byagiye bituma abasore bacu bajya mu myenda, ku buryo ubu bamwe bameze nk'imbata n'inkorera gahato,
nabo ndibazi itariki bazatandukana n'ibyo bintu. Mu rugo rwa Gikirisito paje 360 haranditse ngo benshi ndetse benshi cyane ntibigishijwe uburyo bwo gukoresha imari yabo bijyaniranye n'ibyo binjiza, ntabwo biga kubaho mu buryo buhwanye n'uko bameze. Ngaho munyumve, nuko bakaguza bagakomeza bakaguza kugeza ubwo imyendi basaguka bikagezaho bituma bacogora maze bakiheba. Iri jambo baravuze ngo bakaguza bakongera bakaguza, ugasanga umuntu afite umwenda muri Popireri, ugasanga umuntu yashatse undi muri mu Mutanguha, ugasanga muri Beka afitemo undi, muri Cogebanque afitemo, hakaba naho hajya gufata umwenda ngo yishyure undi mwenda. Ubu ngubu bagiye babibona ibigo by'ubucuruzi nk'amabanke ahuza systeme noneho ku buryo ubu ngubwo bitagikora, ku buryo abantu basiga bikora gutyo bukavuga bakajya munuza murano mashyirahamwe nayo bakajya kuguzamo. Yego. Noneho ariko reka wenda mbabwire ku kintu kimwe cy'amabanke n'amadeni. Buriya amafaranga iyo ugiye ugafata ideni rya mbere ngo abantu bashinzwe inguzanyo, iyo akubonye winjiye muri banke akamenya yuko uje gufata inguzanyo, akabona urayijyanye usohotse muri banke, ngo ahita aseka aravuga ngo tubonye umukiriya, umukozi uhoraho utazahuga, ku buryo 9% by'abantu bafata inguzanyo ntabwo bashobora kuzishyura ngo zirangire. Utazahuga, babonye umukozi uhoraho utazahuga. Yego. Cyangwa yibeshye ahuga. Noneho kandi mwibuke ko amabanke yo ubundi usibye abantu bashinzwe kubika amafaranga yo kuyakira no kuyatanga, banke zo ntabwo zikora amafaranga, zirakwandikira amafaranga runaka ugiye gukorera, ukazagenda ukayazana ayuzanye niba ari amafaranga y'inyayo, ibindi byose nibyo bakwandikira. Noneho iyo rero babonye ko uje kuguza, hano bavuze ngo uraguza, ngukongera ukaguza, bagushyiraho amabwiriza atuma numara kwishyura inguzanyo ya mbere uyigezemo hagati uzumva ukennye, kandi bakakomeza kubwira yuko biteguye kuguhereza ayandi kugira ngo ideni ryawe rigume muri rye rikomeza rikura. Ubafasha akazi, ukomeze ubafashe akazi, uzarinde usaza uguye agacuho, ufite indwara zo guhangayika, kandi ubwo ubuzima nabwo cyangwa nibirimba urangare, dore ko hari n'abamara gufata ideni ako kanya kaguramo na mitsingi, kandi ari umwenda inyungu ziri kubagwa, nuko icyo wagize ingwate niba ari inzu niba ari isambu babitware, kuko ijisho riza kukubwira iby'inguzanyo no kumwenyura n'indoro nziza, namwe mwarabibonye ko bitandukanye nibiza kukubwira ngo wararengeje itariki tuje kukwishyuza. Muri iki gitabo cy'urugo rwa Gikirisito cy'igifaransa paje 361 bahavuze ngo umuryango wabagaho mu buryo buhanitse cyane burenze ubushobozi wari ufite. Vous devez surveiller vos dépenses pour qu'elles ne dépassent pas vos recettes, renseigner vos besoins. Baravuze ngo ni inama batanze, ku bw'ibyo mugomba kugenzura ibyo mukoresha cyangwa se ibyo mushora mu makene yanyu, kugira ngo bitavaho birenga ibyo mwinjiza. Ayo amakuru y'amakene yanyu mujye mukora ku buryo aba munsi y'ibyo mwinjiza. Ntabwo baca umugani ngo inyamaswa bita imbwa ngo abayizi kuzuba hari ukuntu ifata umwanda w'abantu ikawurya. Bahereyeho bavuga ngo bujya ibikora ishinyitse, baravuze ngo ntabwo kurya amabyi, ngo ntabwo ijya amabyi isetse, burya biba byakomeye, iba yabuze ikindi, yaba ari amabura kindi. Kubw'ibyo rero bantu b'Imana, mwirinde umwenda nk'uko birinda ubushita. Umwenda, ibyago birimo kuvirirana nibigutera umwenda uzawufata, ariko ubuzima busanzwe wikinisha umwenda, ntabwo umwenda ukinishwa. Kandi hari n'andi mabanga yoroshye kumenya. Ibi bigo by'imari bishinzwe kuduteza imbere, ibigo by'imari bishinzwe kuduteza imbere, iyo uri umutindi nyakujya ntabwo biguteza imbere, kandi ari we wari ukwiye gutezwa imbere, ahubwo biteza imbere ufite icyo afite. Ufite iki? Ni inzu, cyangwa ngo kirahari,
kizane ngaya bateza imbere ufite urugero yagezeho atera imbere ariko ubundi ntibyari bikwiye ngo biteze imbere bihereye ku batindi bataratera imbere n'akangano rwabo ubundi bakabaye bavuga ngo niba bafite amafaranga kuko bakavuga ngo ubwo rero ukeneye miliyoni 5 reka tuzigutize turabizi yuko zizunguka duteze imbere tukugiriye icyizere genda dukorere hariya uyatuzanire ubwo abantu iryo banga nibaryumve ni koko abana bazi gushingiriza gushyira iryinyo ku rindi bakarirara bagafunga mu mutwe haba ubwo bibaye umugisha ideni ry'abandi bakaryishyura ariko ideni ntabwo ari ibyo gukinana ntabwo ari igikinisho bakina nacyo kunyurwa n'ibyo winjiza kwirinda umwenda kubaho ushora mu makene yawe ibiri munsi y'ibyo winjiza ni umuti mwiza kandi kuzigama na biriya bigo birazigamye bo ibyo baba barimo baba bari kuzigama barayagukubita ukazaza ugeretseho ayandi bayaguha ukazaza ugeretseho ayandi bo bari kuzigama nawe iga kuzigama baho biri munsi y'ibyo winjiza ntukararikire ibikomeye byabemera kubana n'ibyoroheje nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze nibaza ko muri iki gitabo ndavuga imyenda kuko abantu benshi bayifite nta byago bagize kandi yabaguye nabi 378 mwirinde imyenda imiryango myinshi ikeneshejwe no gukoresha amafaranga yabo yose bakiyabona mugomba kwirinda ku buryo muyobora imirimo yanyu mu buryo itabajyana mu gufata imyenda igihe umuntu runaka yiyemeje gufata imyenda abaguye mu nshundura Satani atega imitima umwe mu mitego ni uwo gupangira amafaranga no kuyakoresha umugambi runaka na mbere yo kuyabona nkaba ndi gupanga nibura nzagura imodoka inini nzagura n'intoya nzagendamo nzagura n'iy'umwana mbese ukaba nka wa mwana ngo nintarura amafaranga ntacyo ufite ntayubona uri kuyapangira hakurya haranditse ngo inama ku muntu uri mu mwenda fata umwanzuro wo kutongera gufata undi mwenda uwo ari wo wose kugira ngo utagwa mu gufata indi myenda igomwe ibintu 1000 kuko iyo myenda yahindutse umuvumo ku buzima bwawe ugomba kuyirinda nk'uko wirinda ubushita gambirira imbere y'Imana kwishyura imyenda yose binyuriye mu migisha yayo kandi no kutagira umwenda uwo ari wo wose ugirira umuntu wese nubwo wasigara utunzwe n'agakoma n'agasate kagatsima gusa mbega ukuntu byoroshye cyane kwaya amafaranga runaka mu gutegura igaburo ryanyu mu bintu by'agakabyo ucunga neza ibiceri bye azabona amafaranga menshi mu gusohora amafaranga mu tuntu duto aha na hariya mu kugura akantu aka cyangwa kariya bimara byihuse amafaranga menshi mu bintu byose igihe cyose mu gifite imyenda mwihatire kubaho mwigomwa ntugacogore ntugacike intege kandi ntugasubira inyuma ntukite kubikunezeza cyangwa iby'inyotewe zigama ifaranga kurindi kandi wishyure imyenda yawe uyishyure mu buryo bwihuse bishoboka igihe uzaba utagifite umwenda w'umuntu uwo ari we wese uzaba wegukanye intsinzi ikomeye hahirwa abasore bari kunyumva ndetse n'ababyeyi bakuze wicaye iwawe urya unywa imishinga yawe uyiyobora nta muntu ufite umwenda uri n'umunyabwenge uri n'intwari urakaze urakomeye uwagira ngo ukomereze aho ngaho wigishe n'abandi mwirinde umwenda uzanwa n'ibyago ntabwo umwenda ari aho gutemberera ntabwo umwenda ari ibinezero umwenda uterwa n'ibyago murakoze numva twajya ku yindi ngingo wenda ntekereje muvuze ukuntu umwenda ubata umuntu yatekereza ntise buriya umuntu ufite umwenda yagira umudendezo wo kujya mu materaniro no kujya gusura umuntu ngo muganirize ijambo ry'Imana nawe urabyumva ko bidashoboka ubundi hari abantu batabizi ntabwo ubuzima bugizwe n'amafaranga gusa nubwo nsano nugiye ku ruhande gato ubuzima bugizwe n'ubuzima sante health ubutaraga nabwo ntago tugomba kubusesagura ntago tugomba kubupfusha ubusa kuko nicyo gishoro dufite kiruta ibyo byose turi kuvuga ubuzima bukaba bugizwe n'umudendezo kubaho wakora icyo ushaka igihe ushaka naho ushakira ukagenda ushaka ukagaruka ushaka karuhuka ushaka umudendezo
umuntu agomba kutawigomwa nawe, ugomba kutawigomwa. Hariho n'umunezero, kunezerwa mu muryango, ibyo bita bonheur familiale, kugira abana, umugore, soso wanyu, nyogosenge, ubasura musurana, nabyo ni byiza, bitera umuntu kuramba. Hariho no gutura heza, milieu, kirere cyiza. Noneho hariho n'amafaranga nayo akemura ibibazo, ariko naya gatanu mu byo dukeneye, nubwo abatabizi bayagize nyambere, ku buryo batakaza n'ubuzima. Kumva abantu ngo baguye mu byobo iyo bari kuyashaka, ubwo saba yariye. Ubuzima burabanza, noneho hakabaho no kwiringira Imana. Ingorane zabaye nyinshi kuko abatagira Imana bo bariyahura. Ariko icyo nshaka, aka kagingo kavuze ngo umudendezo, iyo ugifata umwenda w'umuntu cyangwa w'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, uba winyaza umudendezo, kuko isezerano ni isezerano, ugomba kumwishyura. Niba hari akazi nkora, nkaba narafashe umwenda ujyanye nako, nari ngarambiwe nkanze ngiye kwikorera, wagenda utarishyura umwenda w'abandi. Umwenda cyane mu bihugu by'amahanga, hubu nakaze cyane za mortgage, aya mafaranga bahaye yo kugura amazu, abantu babimbata, hakaba n'igihe umuntu yarangije rogosozo n'igihe cya pansiyo kikagera atararangiza, akaba oburije gukomeza gukora kandi atagishoboye bitewe n'umwenda yinigishije. Umwenda si ikintu wategwa n'ibyago he kugira abakina nawe. Reka twimukire kandi kagingo, none se ni ibiki umuntu ashobora kwigomwa mu buzima? Mu migani aravuga ngo, ndumva ari mu migani iravuga ngo ukunda erayo n'ubuki ngo ntago azamutunzi w'impiye cyangwa se w'amafaranga. Mwadusobanura ni ibiki umuntu ashobora kwigomwa mu buzima? Murakoze. Ubwo ibyo biri kuri ka kagingo twavuze ko mu kuzigama ugomba kwirinda gukunda akaryoshye. Iryo somo umuvandimwe avuze riri mu migani 21:17. Ukunda kuba inkorabishungo azaba umukene, ukunda vino n'amavuta yerayo ntabwo azaba umutunzi. Inkorabishungo nugendana n'akadutse, kadutse kose ukaburi nako. Ubundi iyi kamere ireba, iyi kamere irigata, iyi kamere yumva, ntabwo igihaga, ntabwo igihaga, kamere yakira ntigihaga. Ku buryo unyumva wese uri kumva ashoye umushinga wo kuzayihaza, ukuza utatangira Nyabarongo niko utahaza kamere. Nanjye ngo Nyabarongo ni nko gutuma ngo genda usibe inyanja y'Ubuhinde iveho, ushaka uduta kutwikira iveho. Urumva ko n'ikizamini utashobora. Kubw'ibyo rero ibyo bita kuba inkorabishungo aba ariho mpera. Iyi ni telefone ndayitunze, ariko ushobora kubona mu gitondo haje indi marike, nako nkabona ni keza, ubwo iyi nkashyira kurande nkagura, urangiza kuyigura haje indi. Ubwo niko bigenda ku myenda, niko bigenda ku bagore bashonesha, niko bigenda ku basore bambara udupantaro tugezweho, niko bigenda ku bagura udusaha n'udukweto, niko bigenda ku basiga uturangi n'uburyo basiga. Urangiza kubona ibyo ibyakunyuza ugiye kubikora, ejo hakaba haje ibindi. Abahimbyi ntibarara, ntibasinzira, barara bahimba. Abantu ubundi mu isi abantu bakora ibintu bishyashya, bo ntago iyo bagiye barabubaka amazu, ntago bubaka inzu nshyashya, ahubwo bahindura uko wayubaka. Noneho ugushyiraho umuvuduko w'ibyo ugomba kwirukankaho, wowe arakomeje, noneho undi muntu akumva agomba kuzabiruka, kandi yenda abantu bashinzwe kubikora ushobora gusanga ari 1000. Ntabwo ari 1000 kimwe, ni benshi, basanga na mamiliyari, bafite n'ubwenge bwabyo, n'uburyo bwo kubikora, nta n'ibindi bibaruhije. Nta n'ibindi bibaruhije, nibyo barimo. Noneho wowe ufite ibindi ushinzwe n'Imana, ibindi ushinzwe wategetswe n'umuryango wawe, ibindi ushinzwe by'amakena kureba, ibindi ushinzwe no mu gihugu, abo wabyaye, igihugu, itorero ryakubyaye, hari ibyo rigukeneyeho, nawe ukajya wirukanka kubiruka, uzagwa buguni. Kubw'ibyo rero, niba ufite telefone ikaba igihamagara, ukaba ufite intebe ukaba ukicara ukumva urakomeye, ukaba ufite inzu ibati ritava, ukaba ufite ibyumba mukwiwe, wireba ibyadutse w'abandi, ibyo nibyo byitwa kuba inkorabishungo. Imyenda wambaye irabahagije, kuko twasomye ngo niba mufite ibyo kurya n'imyambaro bibahagije, munyugwe nabyo. Kandi urebye urugero umugorozi Yohana yahereye abantu ku by'imyambaro, wakumirwa. Yaravuze ngo ufite imyenda 2, umwe aho utawufite, none 2 turayirengeje. Unyumva wese arengeje 2 uri umukire, nyugwa wirya urarikira akaje. Noneho baravuze ngo ukunda vino
ubwo ni inzoga cyangwa n'ibindi. N'amavuta ya elayo yo ni meza, aranatuvura igifu, tuvura umwijima, ni meza, avura ibisebe, nta gisa nayo. Ariko nubwo bimeze bityo arahenda kuko ubu litiro y'amakeya aciriritse nibaza ko irengeje ibihumbi 10 cyangwa nka 10 ararenga. None se ubwo uvuze ko mu kwezi muzajya muranywa litiro 3 iwawe kandi usoroma icyayi mu ruganda cyangwa se uri umumenyi w'amabuye mu migi bawundi bahemba 40-30 ukazajya urarya angahe iwanyu, urukumva atari cyetse niba ariyo muzanywa yonyine. ntiwayirya ngo uvuge ngo rahaze kuko ntago ari ibishimbo. Ubwo rero baravuga ngo udafite haba ubwo ariye nk'umurwayi. Icyo wirinda ni ukwisondeka uburyo bwatuma impagarike yawe irwara. Ariko hari ibindi byo kurya biciriritse byakubaka umubiri wawe, bari byo ukoresha bihubake, akaryoshye burakarebera hariya, ubanza urundi ugwize n'ugwize uzakarya. Ubwo rero mu kuzigama hariho no kwirinda akaryoshye. Murakoze cyane kuri ingingo yitwa kuba inkorabishungo. Hari ibintu cyane reka ubwo turi kuganira n'abasore, reka tubibutse ko imbere yabo urugendo rugihari. Ni nkaho nakababwiye ngo ipantaro imwe n'iya kabiri ziraguhagije. Ni nkaho nabwiye inkumi ngo ijipo imwe n'ikanzu biraguhagije, cyane ko nta n'umwana uheka ngo yabisobyeho igitenge cyacitse. Nk'abamama ufite amapantaro menshi n'ubundi ntubarayambarira, n'ufite menshi ntayambarire, hari n'asaza atambaho. Ariko ubuzima bundi bwo babukurindiriye. Ahubwo ukiri umusore tangira uzigame. Iminsi yayindi izunguza abinjiye mu byo gushaka batarabiteguye cyangwa bagize izindi mpanuka z'ubuzima izagira kugeraho wewe warazigamye. Ibyo ubizi neza warazigamye, ugira ikikurwanaho kandi birashoboka. Ubwo rero abasore by'umwihariko nibanyumve, mwijya murakunda akagezweho, mwikunda akaryoshye. Hari abo tujya tubona bagize umugisha, bahabwa akazi, bagirirwa icyizere, bayobora ibigo, ariko nabakene nk'abatarabonye ako kazi, ataruko amafaranga atabanyuze mu ntoki, ahubwo barakunze akaryoshye bakayamarira muri hoteli, ngabo basohotse irya nino. Nuko kandi iminsi irakurindiriye, umunsi mwe zakugaragaza. Ikintu wenda nashaka kugira ngo tuvugeho kuri aka kagengo ko kuzigama. Abantu hari igihe umuntu akubwira ngo ntago nazigama, ngo ntacyo mfite, ariko telefone yihoramwe amayinite kandi nta business akora, ahora kuri internet kandi nta mushinga ari gukora, nta n'umuntu ari kubwiriza. Ariko ngira ngo ayo ngayo nayo yazigamye nta kintu byamutwara. Nyine wabivuze. Ubundi reka mbanze mbwire babandi bo hasi cyane, kuko abasirimutse bo bandeba nabi, kanibwirira bo hasi cyane. Abasi mvuga nabi wacu mu cyaro, ni babandi tukirara mu nzu, parafuzi wacu n'urubingo, akabati k'iwacu nakagege karaboshye, uburiri si igitanda ahubwo n'urutarure, baracyabaho. Aho dusasira nitaragera baracyarambikaho agakeka, abo baracyabaho. Sima y'iwacu ni ikinombo cyangwa se ni inombe twahonzemo cyane, ubwo n'abasirimu biyo. Toilette y'iwacu urayiziba ku gasozi, bigusaba urugendo, byarimba ikaba idasakaye, umuyaga uherutse kugatwara ukajya muri kunyagirwa, n'ibindi byinshi. Hari n'izibamo nk'igishanga, bigusaba ko uba warize fizike kugira ngo yinjiremo. Abo nibo ngiye kubwira. Buriya utunze telefone nta business ariyo kuramukanya gusa no kuyiraraho ngo ikubuze ibitotsi, no kurara ureba ibibi, dore ko ibyiza ari byo banze, ibi barabikunda. Uri kumva uri mukuri, uwagira ngo mu mwanya wayo ube waraguzemo inkoko 3, buno ubuzicunga neza cyane, ejo bundi zenza kukubyarira ihene 3, vuba za hene zikakubyarira inka. Wari uzagura telefone ahubwo izagira akora akazi, uri guhamagara utaro cya kimasa cyakuze, abaguzi ni muze, ukayikoresha ko ifite ibyo iri gukora. Ubwo ntabwo mvuze ko ari mbi, ni nziza, uragatera imbere, urakamenya ibintu bigeze, ariko ni igikoresho kibanzirizwa n'imishinga watanitse, none ukakigura ngo kigufashe muri ya mishinga. Ntabwo ari cyo kizajya kimara amafaranga wari kuzapangisha imishinga. Abantu ibyo niba byumve. Noneho n'aba bandi bajijutse,
bo nizera ko batwumva neza cyane. Iyo wize iwanyu akaba ari wowe ufite akazi, uvuka mu bana 8, nta wundi wagize amahirwe yo kwiga, ibuka ko twese niweho twishingikirijeho kandi ni uburenganzira bwacu. Imigani 17 umurongo wa 17, inshuti zikundana ibihe byose kandi icyo umuvandimwe avukira ni ugukura abandi mu makuba. Birakwiye ngo wipange uburyo butuma mushiki wawe mwavukanye azajya avuga ngo mfite musaza wanjye wize ni dogiteri, abihereye kuko mu gihe cya covid bari mu nzu wamuhaye agafuka k'umuceri, abihereye ko umwana we yatsinze amashuri minerivare itari kuzura igihembwe cya mbere rero bakimwishyuriye. Bagiye babimenya ngo twavukanye n'umwana papa yarakoze aramwigisha. None weho nujya muri za stade ukayamarirayo, ejo ayandi mu mahoteli ukayamarirayo, ejo kandi ukirwa mu Kivu ukayamarirayo, ejo bundi utingiye gutembera ndebe ni Nairobi ukayamarirayo. Urazi ngo abo bazamenye ko mwavukanye? Ntabwo uzi se ko wize basigara mu rugo bahinga ngo uzajye ubona ibyo ujyana? Abura bashinzwe bakuri ku mutwe. Ubwo ababyeyi bose nigwa mbivuga, utabikoze wazapfa ukenyutse, kuko itegeko rya 5 riravuze ngo bana mwumvira ababyeyi banyu mu mwami. Iri ni ryo tegeko rya mbere mu mategeko 10 ririmo isezerano kugira ngo ubone amahoro uramire mu isi. Kandi kubumvira biravuze ngo borohereza imitwaro yo mu buzima, wite ku cyubahiro cyabo, bazengurutse umurunga w'urukundo, babera inkingi n'umuhumuriza bageze mu zabukuru. None nusesagura utwawe warangiza ukadupfusha ubusa, ntabwo wumva ko bazagukeneraho ibyangombwa utarazigamye ngo bibashoboze ubibagezeho? Rero nawe nyumva buri wese arasabwa kuzigama cyane abasore, kuko urugendo muzagenda ruracyari rurerure. Murakoze. Reka tuvuge mwenda twihuta ku tugingo tundi dusigaye. Mwarimo yatubwiye kwita ku bintu by'ingenzi cyangwa se kubanza iby'ingenzi cyane. Nako mukavugeho mu kanya gato kuko ndi kubona iminota y'ikiganiro iri kugenda iducika. Nibaza ko twari twakavuze igihe twavugaga ngo abantu bafite umuryango bajyaga bishyira mu byo badashoboye, hanyuma bagakoresha ibirenze ibikenewe mu muryango wabo. Ngira ngo icyo nari nakivuze. Mwari mwakivuzeho, noneho twakwimuka ku kandi kagingo kwima ibyo udashoboye kandi bidafite icyo bitwaye cyane. Yebwe nicyo navugaga. Hari ibintu mu buzima abakecuru ni bakunda kubivuga ngo akabura bakarya ni umunyu, ngo ni umunyu. Bo barahinduye abandi ngo ni ikiyiko. Ntabwo mujya mwumva abantu bari kuvuga ngo sindya ngo ntafite ikiyiko. Urabeshye warya. Urabeshye warya. Udafite ikiyiko warya, akabura bakarya rero buriya tukita ikiyiko. Noneho rero hari ibintu mu buzima ntacyo naba mbaye mfite inkweto imwe, ntacyo naba mbaye ndi mu nzu itabamo za ntebe bateberamo irimo n'iz'igiti cyangwa n'iz'imbaho, ntacyo naba mbaye. Ariko ni nziza, urakazigireye unyumva, ariko ntacyo naba mbaye ntazigira. Kuzibanza rero mu nzu y'abandi, ngira ngo nari nabisobanuye cyane. Hari ibyo tujya twiyima atari ko kamere yacu, natwe twaberwa tubifite, ariko tukabireka ngo tubanze ibi bibanziriza. Bibanziriza, buri wese agomba kugira ibyo arya, buri wese agomba kugira ibyo anywa, buri wese agomba kugira aho arara. Urukwi, amakara, gaze, ibyo byo ntibisimburwa. Ni mwene wabo w'umwuka duhumeka, kuko uhumetse ukabura amazi ukabona n'ibyo kurya n'ubundi wapfa. Ibyo nibyo byibanze ntibisimburwa. Noneho gufata ibyaka kuviriye mwibyo, kandi ni ruto ukazazigama n'ibyo bindi ukabigeraho, ukabanza bya bindi. Ariko uzi umukene uri kugufunguza, iwe hari televiziyo yuzuye igikuta ngo muvandimwe nguzi ko ngo tuburaye kuburara kandi afite televiziyo ingana. Iwacu rero mu cyaro iyo bakubonye iwawe hari televiziyo baravuga ngo ngo mwene naka ngo barakize ngo tuzajya gusaba amafaranga, bakaregukayo nawe waburaye. Abavandimwe mukorana ku kazi uri kubabwira ngo nibakuguze, abagushinzwe mu mutungo uri kubabwira ngo vanse siri saleri, batinda ngo tuzayaguha ejo ukora rurakaye. Wabanje ibidakwiye kubanzwa. Rero hari ibyo tureka mu buzima atari ko tutaberwa kugira ngo tubanze tugere ku bibibanziriza. Noneho
ku kindi yenda twavuze ko n'ubundi buri wese mu kuzigama agomba kuba yarashyizeho igenamigambi. Hasi nsoma birebire ndarangira basomyi ni igitabo cyitwa nous et nos enfants cyangwa se twebwe n'abana bacu. Ho haranditse ngo n'igiceri cy'ijana n'ijana rihanditse nubwo byandikiye mu Bufaransa yenda ijana ryaho rikaba rishobora kuba riruta ijana ryacu ariko handitse ijana, ariko natwe reka dufate ijana kuko ni ijana rigura mitiyu, rishobora kugura inyanya, rishobora kugura rigura n'ingingo z'igisheke. Iyo sukari nziza ikaba yinjiye. I Kigali barimo nk'amajerekani nka 3 y'amazi, ribamo na mitiyu y'ibishyimbo nka gutya, ibishyimbo bya mitiyu nka gutya, kandi biriya birahagije kugira ngo umuntu abonye abonye ibyo akenera hafi icyumweru cyose. Ayo mafaranga rero ni menshi. Noneho rero baravuga ngo ntukaye amafaranga yawe nubwo yaba udufaranga duke. Aha ni urugo rwa Gikristo 369. Ntukaye amafaranga yawe nubwo yaba udufaranga duke cyangwa uduceri duke ubigura ibidafite agaciro. Ushobora kwibwira ko utwo dufaranga ntacyo twamara cy'agaciro, ariko iyo duteranyije tugera ku mafaranga tubutse. Yaba twabishoboraga twagerageza gusobanura umutungo dutakaza mu bintu by'agakabyo, mu myambarire no mu byo guhaza ibyifuzo byacu byo kwikunda. Ariko ubukene bw'uburyo bwose ni gikwira ahantu hose, kandi Imana yadutegetse gufasha ikiremwa muntu kibabaye mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. Nashakaga hari ahavuze ngo nubwo twaba udufaranga duke witwaye. Kambwire abanyumva ntanze urugero. Mu isoko tugira mushwara y'igitambara tugura ukakigendana, byakomera ukihanagura. Igitambara cyawe ukagisubiza mu mufuka, ejo ukazamesa. Ibyo ari byo byose nubwo impanga ikomeye ntabwo yazagisazisha munsi y'imyaka 5. Kugira ngo kizakoboke gitangire gicike ntibyazabara gutwara imyaka 5. Ariko abasore batagira niyo bataha, ubwo iyo bataha mvuga nta nzu baragira, ntibaragira urwabo. Ajya mu isoko akagura agapapuro, niba akagura 100 niba 200 ntabwo nkazi, asosora papa akajugunya 20, ira ni 20 abajugunya, akongera akagira gutya 20 akayijugunya, bukira 100 riguye cyangwa nandarenga. Ibyo wibwira ko amafaranga atari kugenda abagiye. Noneho cya gitabo cya Nous et nos enfants baravuze ngo yurashyiraho igenamigambi ry'amafaranga yawe n'ibyo uzayakoresha, ngo ku buryo n'igiceri cy'ijana kizajya kiragwa aho wagennye, ngo biruta ko wazabaza ngo ariko rya jana ngo ya 200 yagiye. Ubwo kubaza ngo yagiye ni uko utari wayapangiye ahura yohereza. Ariko upanze ngo mpembwe 30,000, harimo 3 by'Icyacumi kuko ngomba gukora umurimo w'ivuga butumwa, ndashyiramo n'igihumbi cy'ituro, nshima Imana yampaye ubuzima, bibaye 4. 26 bisigaye umuceri urahari, kambaye mu 10 by'ibishyimbo, n'imboga cya gisusa cyo ku rugo n'umunyanja n'abashonje ntaraza nacyo cyarazamutse, kambahe 5 by'agafu. Aya ndayazigamye katuyibagirwe, azakoreshwa ibindi cyangwa mu kwagura ibikorwa byacu by'iterambere, azaba yaragwiriye adufasha. Ubwo iyo mibare izagutera kutavuga ngo 500 ngo sinzi nguko nageze ngo ku nzira ngo mpasanga umukati mwiza ngo mba ndawuguze, ngo ntambutse imbere ngo mbona ngo n'akamodoka k'umwana ngo ka 2 ngo nako mba ndakaguze, ngo ngeze imbere ngo sanga umwana ngo ahetse akana kagapupe ngo nako mba ndakaguze, ngo uziko nibagiwe ngo nkaba nanamaza y'umunyu. Ibyo bitewe nuko amafaranga yawe utayapangiye ngo ifaranga rige riragwa aho warigeneye. Rero mu kuzigama hariho gushyiraho igenamigambi, ifaranga ukoreye rikagwa aho warigeneye. Rero murakoze nguko uko tuzigama. Murakoze cyane. Uyu ni wo musozo w'ikiganiro cyacu, twavuga ku ngingo yo kuzigama, ariko by'umwihariko ku basore cyane yuko ari bo bafite ibibazo bikomeye navango by'ubukungu. Buriya umuntu baravuga ngo nta muntu ufurika ngo ananirwe gucumbagira, ariko abasore bo ibibazo by'ubukungu birabonamiye, ariko abenshi ntago bajya basha kumenya uko bacumbagira muri urwo rugendo rwo kurwana n'ubuzima.
rero reka tugane ku musozo, ariko wenda mbabaze ngo ese muri iki kiganiro ubutumwa bwihariye wenda mwatangaho nk'umusozo ni ubuhe kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu? Muri iki kiganiro cyavugaga kuzigama kuri twese, ariko cyane cyane by'umwihariko ku basore bagifite urugendo bagomba kugenda. Abasore bahora mu birori, abasore bafite icyaha cyo kwigana, abasore bafite ingeso yo gukunda kuberwa, abasore bafite ingeso yo gukunda gushimwa, abasore bafite ingeso yo gukunda gukundwa nubwo yaba akundiwe ko yigize nk'ibigoryi. Privike bamukunda bakamutangarira, abasore barabikunda. Abasore bafite ingeso yo kureba hafi cyane, boshye ifuku bareba hafi cyane. Reka tubabwire tuti muri iki kiganiro ugize amahirwe akaba cyumvise, subiza agatima impembera, nawe urebe urugendo rukuri imbere, urebe abasaza muturanye bageze mu zabukuru, urebe ababyaye uko babagaburiye. Nimwe mwize, nimwe mujijutse, nubwo mwa mutarageze mu ishuri, igihe murimo kirajijutse kirabibemerera kubishobora. Reba umugabo mukuru w'imyaka 50 muturanye, reba abana 8 afite, bara jya mu mibare urebe uko abagaburira buri munsi, ubare uzasanga mu myaka nka 20 kurya gusa, iby'ibitaro bitarimo, amashuri atarimo, imyambaro itarimo, uzasanga nta mwana n'umwe atari yagaburira nibura nka 6,000,000 z'amanyarwanda ku gaciro afite uyu munsi wa none. Noneho bagira 8, ubwo kube 6, urumva ko zizaba zibaye hafi 30 n'izindi. Ibyo noneho bikubwire ngo ariko nkanjye niyi sisigaye kennye, imirimo ko yabaye mike, akazi ko kabonwa n'uwo zereye, ngewe ngize ingorane cyangwa ngize umugisha nkababyara, ahari nazabagaburira. Ibyo bihite bigutera kumva ngo burya ingingo yo kuzigama nanjye irandeba. Nibwo butumwa nababwira. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Tubashimire kuba mwakurikiye ikiganiro, kandi muzajye mukirarikira n'abandi. Imana ibafashe kandi ibahe kuzigama. Abagize akamenyero kabi, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twimenyereze kubana n'ibyoroheje, ngo kandi twirinde kubaho ngo twigire uko tutari. Reka rero dusabe Imana kugira ngo idufashe muri iyi mibereho ya hano mu isi, aho duhanganye n'ibibazo bigiye bitandukanye bijyanye n'ubukungu. Rero reka dusabe mwene data tukame adusengere, hanyuma dusoze. Urakoze mugaba w'amahanga, wowe washyize ubwenge mu isi, ukemera ko umuntu waremye abonaho umugabane. Turagushimye cyane, habwa icyubahiro. Utwigishije ingingo yo kuzigama kugira ngo mu minsi tuzamara turi ku isi, aho wagambiriye ko tuhashyira umubyizi wo kugukorera no kukubaha no kubera umugisha bagenzi bacu natwe ubwacu. Nukuri uzadushoboze kuzigama kugira ngo umubyizi ube munini, bye kurangirira mu isi gusa, ubwo uzabuje tuzaragwe n'ubugingo buhoraho. Abakoresha ibyabo bakabisesagura, bagwa mu myenda, bagwa mu kubeshya, bariba, barya ruswa, barambura, ntibanyurwa. Izo dayimoni zibatandukanye nawe, turabasabiye ngo zibarinde. Twese tubumbatize ikiganza cyawe, urubyiruko rwacu, imbaraga z'igihugu, imbaraga z'itorero, imbaraga z'isi muri rusange, urukingire imyambi y'umubi, urutwikirize ikiganza cyawe cy'imbabazi, maze ubuzima bubari imbere niba butambukamwe amahoro tuzagushima. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.